Imiryango se cyangwa kongera amaboko, hari gukora. Ubwo rero twishimiye yuko mwungutse rwose, kuba mwarungutse, kuba umugeni twabahaye mwaragiye akaba yaragize umusaruro, ni ibintu byiza cyane twakwishimira ku mpande zombi. Reka mbasabe tubishimire. Ari byo rwose. Ubwo rero umuco nyarwanda koko kujyana urugori bibaho, ni byiza, natwe ino birahaba, ni umuco nyarwanda uba mu gihugu hose. Nkeka ko yenda hari n'ibihugu duturanye nabyo bigenda bitwigiraho, ugasanga nabyo bibikora. Ubwo rero rwose tumaze kumenya ikintu cyabagenzaga. Mu kanya turi buze kubona umwanya wo kugira ngo mutwereke abo bantu twungutse. Turakomeza mu kanya, ubwo gahunda zirakomeza. Turabashimye rwose. Barakoze, barakoze rwose, bavuze ijambo ryiza cyane, ryiza cyane. Nanjye naherukaga rwose mu by'ukuri mu Birigi. Urakoze rwose pe, ni ukuri. Banyamuryango, nimuhereze ibiganza mu Birigi rwose. Nyamwanga iyo byavuye yanze uwamuhaye inka, kuvuga ati bampaye umukobwa none yaranyungukiye, yungukira umuryango, ngomeze ndyame, ngomeze ntuze. Agira igitekerezo, arazinduka, atema rutega ikirere, araza n'i Karongi, arongera agaruka kuri ya soko yavugiyeho rya jambo ngo nongeye kugaruka kubabwira uburyo mbayeho. Urakoze, ugize neza, ni ukuri. Imana iguhe umugisha. Mu kanya uri bwikore mutana, wibwira abatanazi, ubundi wasanga uri butuzanire, ubu wasanga warabyaye Abasenegare gusa, ubu wasanga rwose nta umva ubu n'Ikinyarwanda, ubu wasanga rwose ari hungucenge. Imana iguhe umugisha, utange amashyi menshi cyane. Gaburiyeri rwose, nyabona aya mazimano, ese mwokabyara mubyaje nka mwe, aho ntaho Gaburiyeri yaba yavomye ku iriba ntasomagaho? Mureke numve niba ari rya riba, muryoherwe, mwongere gutereka rwose. Muze kujya mumpa nanjye mireho. Mbo ndumva mu by'ukuri si buriya Gaburiyeri muza kumfasha, ntarasubiza antene nyakubahwa waje akugendereye, ntabwo ariko niwe ndayisubiza, niwe ndayisubiza. Ndumva turi bumusubize rwose akanya kandi aryoha asubiyemo cyane. Karibu rwose. Ugeze neza, ni ukuri ugeze neza cyane, kandi watuma yatuma umukuru. Umusangiza w'amagambo buriya arakurikirana ibintu neza kandi bikwiriye, kuko umwanya uhari koko ngira ngo ni uko bamurikira urwunguko tungutse. Arihe Shami? Barihe abana? Barihe Shami? Yagiye ageze kwa sekuru, byarangiye. Yageze kwa reka da, yageze mu rugo rwe, yageze mu rugo rwe, bari kuvuga ati byarahuye gute ese, ahangaha haterekwa iki rwose? Ubu nibyo arimo bari kubaririza rwose. Ngaho Umuhungu cyane. Nawe Umuhungu cyane. Tugeze ruguru ahangaha, niwagere sinzira. Tugeze ku rugo rwo haruguru aha, ngiye kubona mbona aramanuka. Ese uragiye he? Ati aramanuka da. Hano barongera. Batereka yagiye kwa sekuru, buriya arahazi. Aba yize hakiri kare. Ngwino hano. Ngwino, uzane. Ngwino. Gaburiyeri. Yego. Kubyara rero kugira ngo yereke Imana atunguye, dore imfura ya mbere ngiyi. Yego. Umukuru ni uyu, umukurikirana. Amashyi.